Muraho neza. Muri ino video tugiye kurebera hamwe uburyo setting zose za YouTube, uburyo YouTube igomba kuba setinze. Turabiva umuzi n'umuzingo bikana kose tugasobanure neza. Muri video yatambutse twanyuzemo mu ncamake, ariko ubu ngubu mwasabye yuko ngenda mbereka buri kantu kose icyo gasobanuye muri YouTube. Aha ngaha ndi muri Chrome. Urabanza usibe YouTube studio yawe, uyikore muri telefone, nurangiza winjire hano muri Chrome. Aha ngaha numara kujya muri Chrome, uraza ubikore iki ngiki. Uraza wandike uti YouTube .com karongo kaberamye dashboard gutya, nurangiza ukande enter. Urahita winjira muri YouTube studio yawe, urategereza gatoya. Aha ngaha guys, urebe ko wakanze like kuri ino video. Ikintu cya mbere gukanda like, ubundi ukareba ino video ukayigeza ku musozo kugira ngo utaza kuza gucikwa n'izi setting. Abantu benshi bagenda babica ku ruhande batabereka neza buri kantu kose ko YouTube utu setting twose turi aha ngaha numenye icyo tuba dusobanuye. Ikintu cya mbere numara kujya muri YouTube studio yawe, niyo tumaze kugeraho, urabanza ukande hano hejuru ku tudomo dutatu, scrolling uzamura urebe ko kano kantu kavivuye gutya. Urebe ko desktop site ivivuye, nusanga itavivuye urahakanda uyivivure. Okay, twigarukira aha ngaha. Step ya mbere tugomba kuzamura aha ngaha, warangiza ukaza zooming murebe, warangiza ukaza aha ngaha handitse setting. Aka setting kari hano hasi, aka setting kari aha ngaha uraza ugakandamo. Kimara kugakandamo barakwereka ibimeze gutya. Kwereka general channel upload, permission, community guideline na promotion. Tugiye kureba utuntu tugera kuri dutatu cyangwa wenda dutanu twagiye. Iyi general urabona yuko naho ugomba kujya uhemberwa nka kuri YouTube, nk'urugero nk'amadolari cyangwa se amayero, hagiye harimo amafaranga menshi agiye atandukanye. Okay, urabona yuko harimo amadolari. Iyo wasetinze amadolari, iyo ugiye guhembwa kuri YouTube bagukata cyangwa se urasora mu madolari, kubera yuko YouTube ibi biri mu madolari. Okay, ushobora kuza ukarebamo nk'amayero nayo abarimo, ayo yose n'amafaranga agiye atandukanye. Ushobora kuvuga ati YouTube yanjye ndashaka kuzahembwa mu mayero, ako ngako tukavuyeho. Noneho iyo umaze kwemeza aho uzajya uhembwa mu mayero, uraza ugakanda kuri save, kakaba savings. Okay, noneho reka twinjire no kuri channel ubwayo. Turaza twinjire kuri channel. Aha ngaha mwereke setting za YouTube, aho YouTube yawe igomba kuba isetinze. Okay, mbere na mbere ugomba kureba yuko isetinze mu gihugu kiri monetize. Mu bihugu byose biri aha ngaha, nta gihugu cy'u Rwanda nta kirimo. Uraza ukareba ukabishya YouTube yuko uri mu Bwongereza cyangwa se uri United States aha ngaha se, cyangwa ukareba niba igihugu cyose ugomba kuba ubona yuko ari Uganda bwemerewe kuba bwahembwa, ariko uzamuye gutya ntabwo ushobora gusangamo igihugu cy'u Rwanda. Okay, ngira ngo ibyo ngibyo birumvikana. Noneho reka ngarure gutya urebe. Okay, tukiri hano urabona munsi yaho hari ahantu handitse keyword. Ngira ngo muri kwareba keyword. Izi keyword zose ni kuvuga ngo zifasha YouTube kuba izi icyo ukora. Ni kuvuga ngo niyo umuntu asacinze video ya kuri YouTube, urasize izino keyword muri setting, ugomba kugira ute, igomba kugaragara bwa mbere. Okay, izi keyword rero kugira ngo uzibone, uraza ufungure ChatGPT. Numara gufungura ChatGPT, uyu wandikemo izina rya channel yawe, uyibwire ati ndashaka ko uma keyword nashyira muri setting ya YouTube. Leta izi guha uzitestingemo hano, zikopiye nkazo zandikemo hano zirajyamo. Okay, hano ku ruhande hari icyo bita advanced setting. Advanced setting urabona yuko aha ngaha zooming gatoya murebe. Okay, ngira ngo aha murareba. Urabona ino channel twayisetinze yuko ari channel y'abantu bakuru, atari channel y'abana. Niba ari channel yawe video zawe warazikoreye abana, uraza wemeza aha ngaha handitse yes, set this channel as made for kids are mostly
upload content that's made for kids. Yego, cyangwa se uhitemo hano hagati handitse no, set this channel as not made for kids. Almost never upload content that's made for kids. Ubwo ngo ahangaha kabiri icyo bivuze nuko channel yacu ibintu biriho itagenewe abana. Aka ka gatatu ko hasi ni ukuvuga ngo ni kanditse ngo I want to review this setting for every video. Ni ukuvuga ngo buri video yose ugiye ku uploadingaho video, ugiye ku uploadinga kuri YouTube iyo kameze gutya, ni ukuvuga ngo iyo ugiye ku uploadinga video ugomba guhitamo niba iyo video yawe yaragenewe abana, niba iyo video yawe itaragenewe abana. Ariko ibyiza niba itaragenewe abana, ibyo ushyiraho byose ugomba gushyiraho kuri not for kids. Ikintu kiri hano hirya handitse hitwa features eligibility. Uraza ukande kuri features eligibility, nurangiza urebe izi settings ziri ahangaha. Akangaka kanditseho enable green gasa gutya, channel yawe igomba kuba igomba kuba imeze gutya. Settings neza gutya, ibi biburamo ubishyiremo. Noneho kwa kantu ka kabiri nako ibiburamo ubishyiremo. Aka kabiri urakora two step verification. Noneho aka ka gatatu ni channel history. Aka gatatu gasa gutya nawe twari kaba icyatsi, ni channel history ko akangaka ko karifungura. Kugira ngo channel history ibashe kuba yafunguka, ugomba kuzuza ibi ngibi bikurikira. Ugomba kujya uploadinga buri gihe ndetse kubahiriza amategeko n'amabwiriza agenga YouTube. Ubundi ukagira utanga like ndetse na comment ndetse na subscribe. Ugiye utanga like gusa utakanze subscribe, biba bigaragara yuko uri robo. Kugira ngo utazagaragara nk'irobo rero, channel history yawe ibigaragara ibyo ukorera ku yandi macano y'abandi, nibyo bituma channel yawe history ifunguka. Turi mu nzira rero, izi ni setting zibanze za YouTube. Okay, tugaruke hano hirya ku ruhande. Ahijya ku ruhande handitse, tugiye kwa kakangaka ka gatatu kanditseho upload. Turaza tukande kuri upload. Nitumara gukanda kuri upload, ngira ngo murabibona. Ahangaha ugiye ku uploadinga video, uraza ugashyiramo title. Ahangaha noneho hano munsi ukaza ugashyiramo icyo bita description. Description izo ugomba kuba wandikamo. Twabonye yuko kugira ngo description ugomba kubaza ChatGPT ikaguha description. Wandikamo title ya video ifite kuvuga ati wamaye description y'iyi video yitwa gutya na gutya, igakora description ijyanye n'iyo video, yarangiza ikagushyiraho na tags zijyanye n'izo video. Hano hirya dufite advanced setting, naho aho ntago ari ingenzi. Ni ukuvuga ngo kano kabanza ka license, ni ukuvuga ngo ni standard YouTube license. Ugomba kubisetinze hano ngaha kuri standard YouTube license. Hirya handitse category, naho category ni YouTube, ni category twebwe twahisemo how to slay. Uraye niba ufite category n'ufite content ya comedy, education, entertainment, gaming, film, urahitamo muri izi category iyo ukunze cyangwa se iyo ukora. Ni nyinshi cyane, urabona ni music, urabona ni vlog, animals, science, technology, yes na sport na drive. Urahitamo iyo ushaka bitewe na video ukora. Ziza hasi urabona language ni Ikinyarwanda, niba uri mu Burundi urashyiramo Ikirundi, niba uri urabona yuko muri description ni Ikinyarwanda, title naba ari Ikinyarwanda, yes, comment. Ibyo byose binakaranga. None ibyo byose birangije, urahaza ukavivura kano kantu aka kugira ngo bijye byikora automatically. Yes, warangiza setting yawe YouTube ikaba ihagaze neza cyane. Okay, reka tubiclosing gatoya. Noneho reka tuze hano kuri dashboard ya YouTube Studio. Noneho tuze kwa tuntu turahangaha. Okay, tuntu turahangaha tungo tucyo dusobanuye. Ahangaha no gukora monetize, ahangaha no editinga, ukakanda kakaramu, kano ku gakaramu warangiza gasubizayo gutya, ugategereza gatoya, noneho bikaza bimeze gutya. Ahangaha naho ushyiraho, hano habanza ushyiraho agafoto ka bana. Yes, hano hajya bana,
akangaka ko hirya no ushobora guhindura cyangwa ifoto iriho ukayikuraho. Bana yawe igomba kuba ifite size 2048 ku 1152 pixel itarengeje megabyte 6. Ugomba kubikora. Noneho ahangaha hasi nubwo naho ushyiraho agafoto kawe, ushobora kuhashyira ifoto yawe cyangwa se ukaba wahashyira logo ya channel yawe. Yes, naho nuko. Okay, ibyo ngibyo tubivuyeho. Okay, noneho tuze ahangaha handitse home tab. Ahangaha hano kuri home tab aha. Yes, dukande kuri home tab. Niturangiza gukanda kuri home tab dusubizeyo. Noneho uze urebe, ugomba kureba aka gasetting gafunguye. Aka gasetting ugomba kureba ko gafunguye kameze gutya. Okay, noneho urabona yuko hano dufiteho video zibanza na video ikurikiyeho, hakaza iziri kuri for you. Noneho iyo ugira ngo uzishyire kuri for you, uraza ugakanda hano handitse and section. Uraza ugakanda kuri and section. Noneho icyo ushaka cyose ukagishyiramo. Twese byose twamaze kubisetingamo. Uraza ugakanda kuri for you, ugashikandaho kuri popular video, short video, for you, ikindi hejuru channel, abo twakoreye subscribe, live, post, live stream, byose nyine ukaza byo abari ibyo ngibyo. Okay, akandi kantu nabongeza kamwe nako kubona icyo bita music background za YouTube, za zindi YouTube itanga zitajya zigira copyright. Ni ukuvuga ngo kanze zooming murebe. Okay, ngira ngo muri kureba kano kantu kari hano kameze nk'aka music. Akangaka yuje ukagakandamo gutya, babasha kuba baguha background music library audio. Kansubiza gutya muzibone, zibanze ziuploading, zibanze zize, mubanze muzirebe. Guys, wihangane ko ino video ndende ariko ni ingenzi, setting aba ari ingenzi. Okay, ngira ngo muri kureba background music za YouTube 2025. Ngizi niza 2024 nazo zasohotse, wagenda ukazireba utukanda hano handitse next kaba wazibona. Okay, na background music agera kuri 800. Okay, noneho uyishaka kugira ngo uyicurange, reka ducurange iya mbere. Okay, kaducuranga iya mbere twumva ukuntu icuranga. Ya mbere okay, iyo umaze kuyicuranga kumva uyikunze neza ajyanye na video yawe, uraza ugakanda ahangaha handitse download. Ahangaha handitse download ikivamo ku mutima wa telefone. Okay guys, niba ino video wayikunze wayiha like ndetse ukibuka kudukora subscribe, kuko niyo nkunga yanyu, niyo nkunga yawe. Gukora subscribe kuri MTech TV Show ni iby'agaciro gakomeye. Ubaye umunyamuryango wacu ko ugenda ukurikirana ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye, kandi twifuje kwakira ibitekerezo byawe. Igitekerezo cyawe muri comment ya video twazagukoreraho ubutaha. Okay, hano hagiye hari ama sound effect agiye atandukanye, nayo ugenda uyumva gake gake. Byinshi tuzagenda tubirebera hamwe kuri no channel. No channel ni yanyu, kandi nongera kubibutsa yuko twahinduye content. Ubu ngubu ino channel niyo kwigishirizaho ibijyanye na AI ndetse na YouTube tutorial n'uburyo twabyaza umusaruro internet dukoresheje telefone. Tuva kuri telefone tuzajya kuri mudasobwa. Okay, Imana ni ibidufashamo. Ngaho dusubire mu yindi video iza kuza gukurikiraho nyuma y'iyi ngiyi. Ndakeka nayo muraza kuza kuyikunda. Shalom shalom.